Mukurikire iyi video mbaganirize ku muntu ufite imyaka y'ubukure igera ku myaka 30. Umuntu ugeze muri icyo kigero cy'imyaka 30, ibintu bikurikira agomba kwitondera. Hari ibyo agomba gukora kugira ngo bizamugoboke mu gihe azaba ari hejuru y'imyaka 30. Hari n'ibyo agomba kwitondera igihe ageze mu myaka 30. Ibyo ngibyo bikaba bitandukanye n'umuntu ukiri ku myaka 20 kugeza hasi. Iyo wamaze guhera ku myaka 20, ibikorwa uba ukora, imirimo yawe uba ukora, n'ibyo uba ugenderaho mu byo ukora, ibyo nabyo nibyo tugiye kuvugaho. Niba uri mu myaka 20 nawe ugomba kwiyumva guhera kuri 20 kugeza hejuru. Niba uri mu myaka 30 nawe ugomba kwiyumva ibyo ugomba gukora guhera ku myaka 30 kugeza hejuru, kugira ngo nyuma y'imyaka 30 ibyo bintu bizakuramire kugeza ugejeje ku myaka 100, igihe wabashije kuba wayigeraho. Twakoze ubushakashatsi bwinshi ku myaka mito, ku myaka mikuru, dusanga ababyeyi batubanjirije ku myaka yo hejuru hari ibintu batari barasobanukiwe kugira ngo babe barakoze ku buryo byari kuba byarabafashije nyuma y'imyaka 30 babaga baragezeho. Ariko kuba batarabikoze ntabwo ari uko si uko babirenzeho, nuko babaga batabisobanukiwe. Abanditsi rero muri iki gihe hari abasesenguzi benshi, abanditsi b'ibitabo, ibinyamakuru, bagiye bandika ku buzima bw'umuntu bitewe n'imyaka arimo kugeza ashaje. Guhera ku myaka mito bagiye bakora ibyiciro bitandukanye, guhera ku myaka ya 20, 30, 40, yewe kuzamura. Iyo myaka nk'uko nagiye mbivuga, nawe ukurikiye video ubashije kuba bitewe n'ikigero waba urimo, ndakeka nawe byaba bikureba kugira ngo bigufashe mu mizamukire y'ubuzima bwawe, mu mikurire y'ubuzima bwawe. Twagiye rero dusoma ibitabo bitandukanye abahanga bagiye bandika. Ni ukuvuga ngo imyaka, ibintu dukora mu myaka mitoya tubikora ari ukugira ngo twiyamamaze. Guhera ku myaka 20 abantu bakora mu nganda zitandukanye, amafaranga bakorera si ukuvuga ko bayakorera, ntabwo ari ukuvuga ngo barayakorera kugira ngo agire icyo abamarira, bayakorera kugira ngo babashe kwiyamamaza, babarebe ko bafite aho bageze. Abo ngabo ni uguhera ku myaka 20 kugeza kuri 28. Guhera ku myaka 30 rero, aho ngaho niho abatangiye guca akenge, kumva ko umwanzuro afashe awufashe, kandi n'icyo akora ni umugambi afata. Ni ukuvuga ko umugambi afata nta wundi muntu umuvuguruza, kuko ibyo umwanzuro aba yafashe aba yawufashe awutekerejeho, kandi abazi icyo uzamugirira, abazi neza akamaro bizamugirira muri iyo myanzuro afata. Ntabwo aba agikeneye inama z'abantu zitandukanye. We ni ukuvuga ngo ibyo abakora aba yabitekerejeho, kandi abazi neza ko ibyo akora bifite aho bimuvana n'aho bimujyana. Ntabwo aba agikeneye rero yuko ni ukuvuga ngo ntabwo ibyo aba akora aba abikora kugira ngo yereke abantu, ntabwo we aba agikeneye kwemeza abantu. Erega mujye mwibuka yuko nubwo dukora, urubyiruko guhera ku myaka 18 kuzamura kugarukiriza kuri 20 nibo baba bagikora ibintu kugira ngo bemeze abantu, kandi abantu ntabwo bajya bemera. Urinda urenga icyo cyiciro cyo kwemeza abantu utaramenya neza niba warabemeje cyangwa utarabemeje. Ariko guhera ku myaka 30 yifatira umwanzuro ntawagishije inama, kandi akawufata awufashe, kandi bikamugirira akamaro, kuko aba avuga ati nyuma ya 30 nzi neza ko ibi ngibi bizangirira umumaro. Amafaranga akorera guhera ku myaka 30, uwo n'uwo ku myaka 30 amafaranga akorera
abateganya kugira ngo nagera kuri 40 y'amafaranga azagire icyo amumarira, cyangwa se nagera kuri 50 azagire icyo amumarira. Ni ukuvuga ku 30 kuzamura ku myaka yo hejuru aba ari gukora yiteganyiriza mu myaka iri imbere, azaba arimo kugenda agera ikirenge muri iyo myaka y'amafaranga azabashe kugira icyo yamumarira. Rero ntabwo aba agikeneye kwemeza abantu ntabwo bajya bemera, nta na rimwe uzemeza umuntu kandi nta na rimwe uzigera umenya ko umuntu wamwemeje. Mujye mureka dukore ibintu dufite intumbero y'ejo hazaza, dufite icyo tugamije kuzageraho.